ndabizi ubutitire iki kigaro cyawe urashaka kuvuga ngo ngo Rwanda rupfa iki na Kongo ngo mugabara bitubwiye ndufu bishya erika mujye mureka gushyiraho dukushyiramo mu ngingo ya 14 ya code of ethics y'igitabo kigenga imyitwarire y'abanyamakuru yashyizwe n'aba n'urwego rw'abanyamakuru rw'igenzura RMC ivuga yuko bibujijwe gukora umutwe w'inkuru ushitura abantu oro kuri YouTube bushizwe gushitura kugira ngo he biracitse noneho karabaye noneho mugaba tuzaniye ibyo mu nda y'ingoma urakabya abantu yes ukavuga ko rero icyo Tshisekedi yapfuye na perezida w'u Rwanda ari kuku shyigikira no kurema imbaraga mu mutwe wa FDL ariko hari ababateranya ariko hakaba n'abavuga bati u Rwanda rufite aho ruhurira n'umutwe urwanya Tshisekedi witwa M23 ibyo byo ntibyabateranya ibyo ni ukwitana ba mwana ariko ikibazo aho kiri na wamenya neza uko byagenze ariko buriya mu kinyarwanda baravuga ngo impamvu ingana ururo bivuga ko impamvu ari nto cyane ariko ikibazo kiri hariya urebye kubera iki Kongo abarwanya u Burundi niho bajya abarwanya Uganda niho bajya abarwanya u Rwanda niho bajya kubera iki ndabizi hari aba FDLR bigira aba opozisiyo nibo ba mbere bagutuka iyo uvuze kuri Kongo icyo uvuga ahandi Kongo tumeze neza buriya Kongo meze neza cyangwa ntabwo muzi kumera neza ibyo ari byo Kongo ariko ivuga ko iterwa umutekano muke n'ibihugu biyikikije ko izo FDLR zavuye mu Rwanda reka tubyemere uretse Kongo ivuga ko iterwa umutekano muke n'ibihugu biyikikije why kuko nyine bisunika abantu binjira muri Kongo urumva mu Rwanda basunitse Xvar ihingukire muri Kongo Burundi Xvar bivuze ko ihunga yahungiye muri Kongo igahungana n'ibikoresho impamvu yahungiye muri Kongo kitahungiye Burundi kitahungiye Uganda n'ubushuti yari isanga kitahungiye Tanzania n'ubushuti uhungira ku nshuti yawe nawe baguteba uhungira ku nshuti wawe n'abarundi ngo hari abasunikwa bagahingukira muri Kongo Museveni bo kuki bose ariho bahingukira no Museveni abasunika nabo bava muri Kongo Tanzania niyita gipfa gusunika hari kubera iki je n'ibibazo nyine aba expert nkamwe muba mugomba kudusobanurira kuko nkanjye sinabimenye ikibazo ntagisobanura absence of state power in Congo gives a vacuum to everybody who wants to fight to begin a fighting rebel group in DRC Yes, reka nongere mbahe ikaze abakurikiye Ukwal Times abadukurikiye mwumva ururimi rw'Ikinyarwanda aho muherereye ku isi hose turabizi muri benshi hari abari mu Rwanda hari abari mu karere k'ibiyaga bigari hari n'abari mu mahanga ya kure mwese mbahaye ikaze kuri Ukwal Times kandi n'ibitekerezo byanyu turabibona turanabisoma reka kandi mikaze bwana Robert Mugabe ngo ayikaze kuri Ukwal Times murakoze Robert Mugabe yo turi kumwe tuba tugiye kumubaza ku bigendanye n'amakuru ari kuvugwa mu Rwanda ndetse no mu mahanga cyane cyane yo tudasobanukiwe Robert ibiganiro hagati y'u Rwanda na Congo n'umuhuza birakomeje hari n'amakuru avuga ko perezida wa Angola yahamagaye perezida w'u Rwanda kuri telefone nubwo ibyo bavuganye bitarajya ahagaragara ariko ikibazwa ni uyu muhuza perezida Lorenzo ko biri gufata igihe kirekire guhuza aba bakuru b'ibihugu babiri yaba Tshisekedi yaba na Perezida Kagame umuhuza afite ikihe cyizere ko ibi biganiro bizavamo umusaruro kuki bitinze kugeza ntabwo ari gutyo muri politike bikora urakoze cyane muri politike guhuza ntabwo ari ikintu ukora rimwe kabiri gatatu yego oya ni ibintu kugira ngo abantu bashobore no kuganira bumvikane biba bisaba kubaka icyizere no kumenyerana ibiganiro nabo ubwabo kwemera yuko ibibazo byakemukira mu biganiro
ibyo rero ari Congo n'u Rwanda nta mubano bafite ushingiye kuri diplomasi ariko bafite imiryango bahuriramo mfite umuryango wa ICGRA International Conference on the Great Lakes Region iyo na Lorenzo perezida wa Angola niyo mpamvu ibiganiro biri i Rwanda kandi ICGRA akaba ari extension ya UN Security Council yego ariko nanone ikaba nanone ari extension ya African Union so after mandate yego zo kuba rurezo yavugana n'abantu international partners and the African partners uko gukemura kino kibazo yego ikindi Congo n'u Rwanda bahurira muri South African Community yego so hari imishyikirano yabaye ubushize umwiherero nako wa minisitiri w'ububanyi n'amahanga yego bibyo bihugu harimo na Tanzania yego na Congo n'u Rwanda ibera Zanzibar yari imishyikirano myiza yego itarageze kigeraho gifatika ariko n'ubundi mu biganiro ntabwo ujya mu kiganiro uvuga uti iki kiganiro ndakura iki turaba twageze kuri yego ariko ngo mu biganiro biheruka bihuza ba minisiteri w'ububanyi n'amahanga wo muri Congo wo muri Angola n'uwo mu Rwanda yego icyo nushaho kihorera nabonye ari umuyaga imvura ishaka kugwa uwo mu bibyo bihugu uko ari bitatu yego bafashe umwanzuro bashaka uburyo bakemura ibibazo biri mu bihugu byombi bashyiraho uburyo yego bw'uko bakwiye kubigenzamo bemeza yuko ku kibazo cy'umutekano kireba ibihugu by'u Rwanda na Congo yego hajyaho abo bita security experts bagira inama abaminisitiri yego icyakorwa kugira ngo umutekano ugaruke abo ba security experts ni abayobozi b'inzego z'ubutasi z'ibihugu bitatu yego u Rwanda Congo na Angola abo barahuye itariki bakuye n'umunani bakuye n'icyenda z'ukwezi gushize ubu ndumva hagomba kubaho inama ihuza abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga kugira ngo bakire raporo zituruka muri abo bahanga mu by'umutekano baba expert bakire iyo raporo bemeze ko ibibazo bigomba kugenda so kuba bashobora kuvuga no kwakira ntekereza yuko yenda umuhuza Lorenzo yabonye izo raporo abaminisitiri banza bahuye yego biransaba mumbabarira gatoya mbanze mbirebe kuko turebere ko abaminisitiri bahuye kuko hari iyo bahuye ndagerageza kubimenya hari abaminisitiri nka babiri mvugana nabo bo muri ibi bihugu ngahuzahuza amakuru bakagenda bakumenera amabanga oya ntabwo ari amabanga kuko ari amabanga uko buriya ngo itangazamakuru mufite ukuntu mukora namwe ubutasi itariki ya 29 na 30 hahuye aba security experts n'abakuru b'ubutasi inama yabereye Angola indi ibera mu Rwanda Rubavu Rubavu hari raporo bateguriye abaminisita bagomba kuzareba mu nama igomba uyu munsi itariki zingahe uyu munsi turi 20 z'ukwa cyenda inama yabaye itariki 14 aha so ni ukuvuga ko niba perezida Lorenzo avugana na perezida Kagame bariho baravugana ku kigomba gukorwa kubera ko inama y'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga yagombaga kwakira raporo iturutse mu security experts b'ibihugu bitatu so bari abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga n'ab'ibihugu bitatu so ndumva niba bavugaye kuri telefone yamuhamagaye ubwo arashaka noneho abakuru b'ibihugu ko bahura bakakira raporo ivuye mu nama y'abaminisitiri nabo bakuye mu nama y'abatasi ubwo nuko ngo icyanditseho abakuru b'ibihugu bagisinyira kihita gishyirwa mu bikorwa ibyo rero kugeza ubu ngubu birampa icyizere
hari ikintu cyavabo kubera ko ibintu byagiye bitu biza mu nzego nyinshi urumva ikitandukanye n'ibyabaga mbere nuko mukuru y'inshuro bitabaje inzego z'ubutasi abaminisitiri bagize igihe cyabo inzego z'ubutasi zikora nabo inshuro zabo ebyiri ubwo inama y'abaminisitiri yari yabaye ku nshuro ya kabiri inshuro ya gatatu agomba kuzamo abaperezida b'ibihugu kandi amakuru yizewe aturuka mu bakurikiranye inama y'ubutasi ivuga ko abatasi bemeje ko bagomba kuba ibitero ku butaka bwa Congo byo kurangiza umutwe wa FDL sinzi ukuntu iyo raporo yabo imeze ariko sinzi ukuntu FDL FARDC yafatanya na SADC kuko niko gahunda imeze kurandura FDL kandi FARDC y'ubwayo igizwe ahanini na FDL ushize yigeze kuba Congo byanywanye biragoye cyane kuvuga ngo umugabo yumvikanye n'undi mugabo kwirukana umugore w'umwe mugabo sizi ukuntu bizagenda ariko biraho ngaho ako nyine akanyamaswa karyamahwa niko kamenya uko kabigenza aha uri bwo byageze aho Lorenzo yatangiye guhamagara abakuru b'ibihugu nuko ko ari byo izere ko ari bwo ikintu gifatika ntabwo yapfa kubahamagarira ubusa hari ibyo batasi bagaragaje n'uburyo byakorwa ku iyo operasiyo hari n'abavugaga ko ishobora kumara iminsi itanu ku ikubitiro ariko nyuma ikazamara amezi atatu urumva rero hari uburyo bashushanyije icyo kintu avuga ati byanze bikunze bizakunda okay, kubera ko urumva ubwo butasi bwabo n'ubutasi bwa gisirikare nizere ko bafite uburyo bize ikibazo neza ariko nanone kandi nibo bakunda gutaka ko bafite ibibazo yego ubwo byasubiranye ba nyirabyo ngo babyige uburyo byagenda nizere ko bafite umuti urambye uyu muti urambye w'ubwo urumva batasiba bari abantu bo ku rwego rwo hejuru ariko iminsi itanu birasaba RDF fatanye na FARDC na SADC yego kurasa FDL yego kandi FDL ihabwa intwaro amafaranga n'ubuturo n'ubwinyagamburiro na FARDC ubwo nawe ukaba muri babandi bavuga ati bishoboka gute se ko FARDC izirasa si nko kwirasa ubwo icyo ngibyo simbizi ariko nizere ko abantu bakuru b'ubutasi babifitiye igisubizo icyo nibaza hari ibintu butazi uko bizagenda ukabirekera aba experts ntekereza ko ari nayo mpamvu abakuru abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga bavuze ngo reka ibi bintu bijye mu ba experts batubwire icyakorwa ntekereza ko bakigezeho mu nama yabo ya 2023 yego hanyuma wenda hari ikibazo ndi bukubaze nyuma tujya gusoza ariko reka ngaruke ku cyatumye iyi tension iza cyangwa se uku kutumvikana kugera aho hazamo n'abahuza u Rwanda na Congo byapfuye iki Tshisekedi na Kagame bapfuye iki cyatumye FDLR ariko FDLR yahoze muri Congo na mbere yahozemo ariko FDLR iriyubaka u Rwanda rwatinye se ko ushobora kuba iri gukomera ku buryo ushobora no kurugabaho ibitero bikomeye kugira impungenge no gutinya ni ibintu biri rwagize impungenge rwagize impungenge ariko icyo gihe ntabwo ari FDL gusa yari imaze kwiyubaka hari hariyo n'iyindi mitwe y'ama P5 yitwa FLN ya Rusesa ariko yitwa Codeco yo irwanya u Rwanda nayo oya iyo niyo bakongomani Codeco ko najya nyumvayo urumva FDL ni cyo kintu cyane cyane ikunda kurwana ndumva ikunda kurwana mu bice bya Ituri ubwo FDL ni cyo kintu perezida w'u Rwanda Paul Kagame yapfuye na perezida Tshisekedi ku buryo bananirwa kumvikana akazamo umuhuza Lorenzo utekereza ko FDL ubu utekereza ko FDL bakina urusimbi oya ni umutwe w'inyeshyamba wa gisirikare u Rwanda baravuga ngo nta mikino ikinikana mu nka mu mutekano tukavuga ngo nawe ukina arafata imbunda nawe ukina arasa buri wese uzabona akina afata imbunda byije biba byawe bibi cyane bituma abandi bazifite barara badasinzira
Je suis un peu plus de temps.
ukibaza utese mugabe avuze icyo urwanda na Kongo bapfa aragisobanuye wajye kureba ukareba content irarakije ariko jyabara ubukanso ubukambajije ugasanga kanyuraho ariko ushaka kugira titre rero ndakwihanije nuze kubikora urumva ko ndakakubajije ariko ariko uburyo wakambajije wari kugakora ikiganiro cyo yiruka ngo tuvuga ndashaka kubega icyo Kongo n'u Rwanda bapfiki ariko si cyumbajije twisomberaga ibindi twigiriye mu rwego uko umutekano umeze mu biyaga bigari ariko buriya badukurikira kuko baba bari no kwiga babivuze buriya baba bakamenye nako icyo bapfa bakamenyemo ariko be kuvugaga ikiganiro cyose niwe gishije urumva ikindi buriya ngaho kubera times n'ibinyamakuru bitangiye gukomera yego ntabwo umuntu mwakagombye gukora ibintu byo gushitura ikindi njyewe yego abambona mvuga kuri YouTube baba babizi neza ko navuga ubusa yego ndebwa n'abantu banzi ntabwo ndebwa n'abantu bashyashya oya ni abantu bavurikirana buri YouTube channel yose mpaye ikiganiro na televiziyo ndubona ku weekend zaba ndi ku isango kwa mbere ngira ngo zaba ndi kumwe na Beyond Bean bari ibiki abandi CBC umpamagenda azana mu ibitekerezo byanjye nkigendera ariko gusa ikintu kigeze kiri aha ngaha Kongo ifite ikibazo kandi zaguma igira ikibazo kugeza igisirikare cyayo gifite ubushobozi bwo gukontrola igihugu cyose ubwo ntibizasaba kuyoborwa n'umusirikare icyo bivuze si ngombwa ko twagiye tubona ibihugu biyobowe n'abahoze ari abasirikare rwose Mobutu yari ari umusirikare burya se njye numvise ngo yari na Joseph Kabila yari Joseph Kabila yari majoro yaje kurengarenga koroneri aba jenerali de burigade aza gushwanamo na se agaruka kongera kubonana agaruka icyisha saa cyo yari abaye jenerali de burigade kuko yamaze igihe atakiri icyisha saa afitanye ibibazo na se kugeza se apfuye aza ari jenerali de burigade afata ubutegetsi ikibazo si ubusirikare none se ndumva nka Tshisekedi aza kuba ari Salva Kiir n'umusirikare yego Riek Machar n'umusirikare Sudani yahagaje abajenerali babiri yego ntabwo ikibazo ari umusirikare ikibazo kiri ahandi yego ikibazo ariko kirinda polisi ya gisirikare igisirikare cya Kongo cyangwa se politiki yabibanze yubake bakore ko akunda bavugaga of course uragira ngo kugira ngo politiki ya Kongo igisirikare cyiyubake birasaba stable politics or ntabwo Kongo ifite gahunda yo gustabilize ga politics oya kuko bajya politiki benshi bungukira mu bibazo bya Kongo yego ndabizi hari aba FDLR bigira aba opposition nibo ba mbere bagutuka yuvuze kuri Kongo ukivuga ahandi Kongo tumeze neza buriya Kongo meze neza cyangwa ntabwo muzi kumera neza ibyo ari byo Kongo ariko ivuga ko iterwa umutekano muke n'ibihugu bikikije ko Joseph FDLR zavuye mu Rwanda reka tubyemere uretse Kongo ivuga ko iterwa umutekano muke n'ibihugu bikikije why ko nyine bisunika abantu binjira muri Kongo urumva mu Rwanda basunitse Exivar ihingukire muri Kongo Burundi Exivar bivuze ko ihunga yahungiye muri Kongo igahungana n'ibikoresho impamvu yahungiye muri Kongo kitahungiye Burundi kitahungiye Uganda n'ubushuti yari isanga kitahungiye Tanzania n'ubushuti uhungira ku nshuti yawe nawe baguteye uhungira ku nshuti wawe n'abarundi ngo hari abasunikwa bagahingukira muri Kongo Museveni yo kuki bose ariho bahingukira na Museveni abasunika nabo bakuba muri Kongo Tanzania niyo gipfa gusunika hari kubera iki je n'ibibazo nyine aba expert nkamwe muba mugomba kudusobanurira kuko nkanjye sinabimenye ikibazo ntagisobanura absence of state power in Congo gives a vacuum to everybody who wants to fight to begin fighting rebel group in DRC hanyuma sukabona ko icyo kibazo cya
cya state idafite power gishobora gukemuka ubutegetsi bwa Tshisekedi bushaka kubona umuti wo kugikemura ubutegetsi bwa Tshisekedi ntabwo byashoboka kuko baracyari muri wa murongo wo kungukira mu bibazo bya Congo ntabwo barajya mu murongo wo gukemura ibibazo bya Congo umurongo wo gukemura ibibazo bya Congo ni ukwitonda ukabanza ukabana neza n'ibihugu muri kumwe icya kabiri kubaka ubwo bucuti bw'ibyo bihugu muri uko kubaka ubwo bucuti ukabona umwanya yego naho ibihugu bifite imitwe ibirwanya ukabyemera bikaza buri gihugu kikarwanya umutwe wacyo ariko bigaha amahoro abaturage bawe ariko bikaguha umwanya wo gustabilizing a politique bikaguha umwanya wo kubaka igisirikare bikaguha umwanya wo gutraininga abasirikare bikaguha umwanya wo gutraininga polisi uburyo uzana law and order bikaguha umwanya wo kubungabunga ubusugire bw'igihugu cyawe bikaguha n'umwanya wo kudefininga bushyashya wo gusobanura bushyashya politike ya Congo uburyo bavuga uburabona gusobanura u Rwanda usigaye uvuga uti u Rwanda rwavuye aha rugeze aha ruragana aha biragoye uburyo tuvugana gusobanura politike ya Congo ngo barava he barajya he no gusobanura politike y'u Burundi ibyo ni ibihugu bibiri bisigaye biri complicated to all political analysts around the world ntabwo byoroshye gusobanura ngo iki gihugu kiravaye kijya wenda Burundi tuzabugaruka ariko turi no gusoza mu mboni zabona Congo bisaba igihe kingana iki kugira ngo bibaye stable imyaka cumi n'itanu cumi n'ingahe cumi n'itanu cumi n'itanu kandi nayo iyo myaka ni mike cyane nuko Congo ifite ubutunzi ubwo butunzi bwayifasha stability kwiyubaka ye kwigira gutya ngo yivumbure ngo ivuge ngo iki gihugu turahangana ndakirasa urakirasa si uri uwuhe igisirikare urabona nka Joseph Kabila ntabwo yigeze avuga ko azarasa Kigali kubera ko azi icyo bivuze mu gisirikare ngo bari inshuti ahubwo na Kigali si hari ubwo twagerageje ibihe bibi Rough Ride uribwa icyo gihe twari dufite minisitiri w'ububanyi n'amahanga nemera cyane Louise Mushikiwabo dufite n'undi minisitiri w'ububanyi n'amahanga akaba n'umuvugizi wa guverinoma witwaga Lambert Mende wa Congo kugira ngo bahanganiraga cyane ku maradiyo mpuzamahanga waciraga umuriro kandi that guy was so speed efficient effective cyego umugabo yaravuze turumirwa uburyo buri kanya yabaga afite icyo kuvuga kandi Lambert Mende ntabwo yavugaga ubusa nka Muyaya kuriya Muyaya avuga ubusa avuga cyane ariko avuga ubusa Muyaya ashobora kuvuga ibintu byinshi ukumva muto uvuge niba ashaka kuvuga ibintu bitatu kigali akakigira kirekire nkavuga cumi na bitatu kandi by'ukuri ariko uravuga ibintu byinshi you are just saying the three things kandi nabwo udashobora kwibaza kubera iki ibyo bibazo bihari so witubwira ko mufite ibibazo yes biraterwa n'iki plan policy yo kubikemura iya leta ya Congo imeze ite biroroshyerega ku blaming abandi ibibazo tubiterwa n'abaturanyi ibibazo tubiterwa ibibazo ese abo baturanyi nta n'ibyiza bihari na esansi ituruka mu Rwanda igurishwa muri Congo none se imipaka ntikora irakora none se ubu ibaze nka Rubavu ifunze uriya mupaka ugafunga kugira ngo hari ibintu byinshi Goma yakuraho ibiryo ko ahade mventuro ihafite ihazengurutse byaba ari ikibazo Goma nidisi uriya mpaka gomufunguye kugira ngo babone ibiryo n'uko babaho n'ibicuruzwa njyana za Bukavu umupaka wa Rusizi babona ko ukora cyane ariko yenda naba na Bukavu arayifatanye n'u Burundi ariko Goma ni inzira n'u Rwanda yenda n'iyindi yo mu mazi ya Bukavu ahandi mventuro yarabazengurutse yaragiye ikagera za Butembo Butembo se
Niba ari jewe ndi umuntu uyoboye muri Goma tuvuge ndi nka guverineri ntaruca nkarumira kuko sishaka kwiteranya aho nkuri ibiryo ntabwo bavuga n'aba baturanye kandi ubona ko ari bo bagutunze Yeah. Haba Goma igice kimwe ukupye umuriro uturuka mu Rwanda igice kimwe uturuka hariya mu Kivu umuriro uturukayo igice kimwe cya afi gikorera mu butegetsi bwose niba ari umuriro uri stable nuva mu Rwanda kandi Goma buriya ni umujyi mwiza kandi umujyi munini ngira ngo numva ngo baho n'ikibuga cy'indege kikoreshwa cyane yego kiriya kibuga ugisannye neza ukazana oda muri Congo kubaka imihanda amazi abantu bakayabonera igihe iki Congo yatera imbere ukumirwa kuko ifite potential ifite population ifite land ifite minerals Congo n'ubushake bwayo kutaba an African giant Congo cyakagombye kuba ari igihugu cy'igihangange muri Afurika nkuko twumva za South Africa za Egypt yakagombye kubikompitinga na South Africa Egypt na Nigeria yewe na Senegal ariko urumva kubera intambara zayizengereje yakavuye kavuye intambara niriza niriza intambara ntabwo buriya intambara ntabwo igiye ikibazo ikibazo kibi giteza iyo ntambara giteza iyo ntambara ari nacyo Congo igomba gukemura kugira kindi iyo ntambara kandi ikintu cyaraniye buriya perezida Tshisekedi ni ukubarisha abaturage babo bafite abaturage se bafite amoko menshi ku buryo batumvikana cya nuko nta politiki baba n'uzo utekereza buriya nka Amerika Trump ageze ku butegetsi amoko amwe yasubiranamo abazungu n'abirabura batinganye n'abadatingana bidubye kubera Trump afite politiki yo tanya abantu no kubateranya Trump asavayivingira mu guteranya abantu no kubaca mu bice urumva nawe hari igihe ku mugani wawe yatsinduka abona Amerika ibaye mbi kubera akaba ari abagerageza no kumurasa bamaze kumusha kabiri bwa gatatu yekereza kajya kumwe bakavuga ko nyamara ari utuntu apanga kugira ngo afurure tension y'abantu tension n'ubundi abona atakivugwa atarimo gukundwa turi aturi yaba ariwe udupanga yaba atari udupanga turamukorera dukora umuti kubera ko bakomeza kwigaragaza nka victim kandi abantu bashyigikira victim nimeze nk'aho umuntu wo muri filime bita acteur cya type horahura n'ibiye bimwataka ariko gusa jyewe icyo nzi cyo y'umuntu umunyembaraga ahuye kurwana n'umunyantege nkeya rubanda bashyigikira umunyantege nke akavuga ngo cyo ukora aratinyuka shabe urakagabo sha mukubite tukuri inyuma Robert reka nkushimire reka nshimire bwana Robert Mugabe ku kiganiro tugiranye nshimire n'abari badukurikiye kuri Quality Times bararikire gukomeza gukurikira ibiganiro bya Quality Times kandi bitegure yuko hari amahirwe yuko Perezida Kagame, Perezida Tshisekedi na Lorenzo bogera guhurira Angola. Yego. Sawa reka dutegereze ibizavamo murakoze cyane. Yego.